Ikaze kuri Ndigi News, aho mudukurikiye muherereye hose. Aka kanya rero tugarutse n'amakuru ari kugenda avugwa kuri Miss Nyambo. Ni umukobwa uri mu bihe bitamworoheye nyuma y'uko DJ Crush avuze ko uyu mukobwa anuka. Ibi DJ Crush yabivuze mu kiganiro yakoreye kwa M Irene. Rero ibi byatumye uyu mukobwa Miss Nyambo ajya mu bihe bitamworoheye nyuma y'uko DJ Crush avuze ko uyu mukobwa anuka. Reka mbanze nshyiremo amajwi ya DJ Crush arimo avuga ko uyu mukobwa Miss Nyambo anuka, ubundi nze tujye twakomeza turebe niki cyaba cyarateye DJ Crush kuvuga ko Miss Nyambo anuka. Wundi wambaye neza unuka, ni ukuri. Byari byakubaho? Njyewe nigeze guhura n'umubebi unuka. Oya mwana. Kandi arazwi. Oya. Imana irambabarire. Oya. Naniyumva yumve ko muvuze ari Imana mbabarire. Wese ururyango yarabimenye ko nuka? Ihi namutabizi. Nta muntu winukira. Narabimubwiye. Njye ntabwo namubwiye ngo uranuka, ariko namubwiye ngo gerageza uhumure. Hari abantu bakuntumyeho, namubwiye ko hari abantu bamuntu, ariko banamuntumyeho, hari abantu bamuntumyeho. Narambwira ati wazamurabuye ko bimeze gutya na gutya. Ntabwo anuka byo kunuka, nimba ari icyo ese Mana sinkizi. Umusitari. Agerageza ahumure, Mana mbabarire. Kandi ubwo ni mwiza disi. Cyuki chérie. Oya. Ni inshuti yawe besto. Nta mumeze uku nawe ntabwo waba turaziranye, kizajya ntabwo wamubwira. Ntibazakubeshye. Ngo iki, wowe waba utaramwumva. Ntibazakubeshye, buriya nta nshuti yanjye nuko ibaho. Njye ndayizi, ntabwo ari inshuti yanjye ngiye gutya. Ndakeka umaze kuba wabyiyumvira ko uyu mukobwa DJ Crush yavuze ko hari umwe mu nshuti za M Irene, cyangwa se mu bakobwa b'inshuti za M Irene harimo umukobwa unuka, ndetse uwo mukobwa akaba ari umusitari. Rero ibyo byaje gutuma abenshi bahita babishyira kuri Miss Nyambo, bavuga ko uyu mukobwa Miss Nyambo ari umukobwa unuka ndetse afite impumuro itari nziza. Gusa bivugwa ko uyu mukobwa DJ Crush kugira avuge ibi bintu ari uko uyu mukobwa Nyambo ngo yaba yaramutwaye umugabo, cyangwa se baba bahuriye ku mugabo, dore ko Titi Brown arimo aratereta uyu mukobwa DJ Crush. Rero na Titi Brown ari umwe mu bavuze ko uyu mukobwa anuka, dore ko Titi Brown nawe yavuze ko uyu mukobwa Miss Nyambo afite impumuro mbi, cyangwa se anuka ku buryo bukabije. Ni ibintu rero byatumye uyu mukobwa Miss Nyambo ajya mu bihe bitamworoheye, dore ko ari kugenda yibasirwa n'abantu bagiye batandukanye hano ku mbuga nkoranyambaga bavuga ko uyu mukobwa anuka, bikaba byarakomotse ku magambo yavuzwe n'uyu mukobwa DJ Crush ndetse n'amagambo yavuzwe na Titi Brown, umwe mu babyinnyi bakunzwe hano mu Rwanda, dore ko yigeze kuba umukunzi w'uyu mukobwa Miss Nyambo, cyangwa se bigeze kuba babaho ababesto. Rero uyu musore nawe ari umwe mu bakwirakwije amakuru, cyangwa se mu bakwirakwije igihuha, bagenda bavuga ko Miss Nyambo ashobora kuba afite impumuro mbi, cyangwa se ashoboye kuba anuka. Rero na Kasuku mu kiganiro yakoranye na Yaka, arimo abaza Yaka niba DJ Crush yarabeshye, Yaka yavuze ko uyu mukobwa ashobora kuba anuka kurusha ikiraro cy'inkoko za Majite Black. Ati niba warigeze uca ku kiraro cy'inkoko za Majite Black ukumva impumuro iba ihari, ati uriya mukobwa ati niko ameze. Rero ibi byatumye uyu mukobwa Miss Nyambo ajya mu bihe bitamworoheye, dore ko hari na bamwe mu bo yimye ibiganiro, mu bo yanze ko bakorana muri filimi ye, nabo bari kugenda bamusebya, ndetse n'uyu mukobwa DJ Crush bivuga ko bapfa umugabo bari kugenda bamusebya cyane, bituma uyu mukobwa ajya mu bihe bitamworoheye, ndetse bamwe bavuga ko uyu mukobwa yataye umutwe kubera ibintu biri kugenda bimuvugwaho, cyangwa se kubera amagambo ari kugenda amuvugwaho. Ni umukobwa wari ukunzwe cyane hano muri social media, hano ku mbuga nkoranyambaga, by'umwihariko muri sinema nyarwanda, dore ko yari afite filimi nyarwanda ye yakinagamo, cyangwa se yari afite na filime akinanamo na Killaman. Ni umwe mu bakobwa beza ba hano mu Rwanda, gusa amakuru ari kumuvuga ntabwo ajyanishije n'isura ye, kuko ukurikije uko umubona cyangwa se uko tumubona, tubona ko ari umukobwa mwiza, ari umukobwa umeze neza. Amagambo ari kugenda amuvugwaho yo kumuharabika bavuga ko afite impumuro mbi cyangwa se anuka, ubona ko ari ibintu bitari ibye, ndetse ko ari ibintu bari kugenda kugira bamwangirize izina, dore ko hano mu Rwanda iyo umuntu arimo arazamuka cyangwa se babuze aho baguhera, bahita bakuzamukaho bakakwangiriza izina, bakazana amagambo atari meza, ndetse bakakwangisha abantu mu rwego rwo kugira ngo usubire inyuma barebe ko bo bakomeza bakazamuka. Gusa Miss Nyambo, niba uri umukunzi we, ibintu biri kumuvugwaho reka nkubwire ko ntabwo ari ukuri. Ibintu biri kumuvugwaho byose ni ibihuha, ntabwo Miss Nyambo nk'uko bari kubivuga anuka. Rero uyu mukobwa Miss Nyambo tukomeza kumubwira ahari akomeze yihangane, kuko burya abanzi b'umuntu ni inshuti ze, dore ko Titi Brown umwe mu babaye abakunzi be. arimo kugenda amusebya, arimo kugenda amuvuga, avuga ko uyu mukobwa afite agahuyu cyangwa se afite impumuro itari nziza. Tubwira DJ Crush urimo kugenda asebya uyu mukobwa Miss Nyambo, avuga ko anuka, tumubwira ati nawe ibyo bintu byihorere. Ndetse tunongera tunabwire Yaka, dore ko yavuze ko uyu mukobwa anuka kurusha ikiraro cy'inkoko z'amajite Black, dore ko yabivuze nawe mu kiganiro Gasuku yari amuhaye, arimo amubaza, kuko uyu mugabo Yaka yigeze kuba yakorana ikiganiro na Miss Nyambo, ariko kumubaza: "Wowe wakoranye ikiganiro na Miss Nyambo," ati "wamwumvise uti?" Rero yakahise abwira uyu mugabo Kasuku, ahita amubwira ati usibye Miss Nyambo kubanuka, arengeje ikiraro cy'inkoko zo kwa Majite Black. Rero urumva ko uyu mukobwa Miss Nyambo ari mu bihe bitamworoheye, ari mu bihe bitameze neza byo gusererezwa, byo kwangirizwa izina, dore ko ari umwe mu bakobwa bari bakunzwe hano mu Rwanda, ni umwe mu bakobwa bari bameze neza, ariko abanzi be bari kugenda bamwangiriza izina. Niba wakundaga rero Miss Nyambo cyangwa se ukunda Miss Nyambo, reka nkubwire ati ibintu biri kumuvugwaho ni ibihuha, wibyitaho, komeza umukunde ndetse ukomeze umwihanganishe, kuko ibintu biri kumubaho ntago ari byiza, ntago ari iby'i Rwanda. Rero na Kasuku uri kugenda ukwirakwiza amakuru agenda avuga ko uyu mukobwa anuka, tubabwira ati ibintu mubyihorere, mureke guharabika umwana w'abandi. Ni ibintu rero byagiye bibabaza Nyambo ndetse n'abakunzi be, dore ko na Killaman yavuze ko ibintu bibabaje, ndetse iyi ari iyicarubozo riri gukorerwa uyu mukobwa. Ndetse no mu bantu bagiye batandukanye b'inshuti z'uyu mukobwa bavuze ko uyu mukobwa Miss Nyambo ari gukorerwa iyicarubozo, ntabwo ibintu ari gukorerwa ari iby'i Rwanda.